Nikaze cyane mu kigano cy'uyu munsi muri kumwe nange Natasha Kiza nizera yuko mumeze neza aho muherereye hose. Uyu munsi ndashaka kugira ngo wowe musore tuganire ese ni gute ushobora kuba watuma umukobwa akwifuza cyangwa se akakwiyegereza nk'uko ubyifuza. Iki ni ikintu gikomeye cyane usanga yuko abenshi tutabasha kubona amahirwe yuko twakomezanya n'umukobwa bitewe n'uko hari tutazi uburyo twakwitwararika. Ni ibintu byinshi twiga mu ishuri ariko iyo bije mu kudetinga umukobwa cyangwa se kuba wakundana n'umukobwa usanga kenshi ari challenge nyinshi cyane dukura nazo mu buzima bwa buri munsi. Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo nkwereke ibintu bine bizagufasha cyane mu gutuma umukobwa akwifuza cyangwa se akakwiyegereza nk'uko ubyifuza. Ikintu cya mbere ahangaha niba muri kumwe mwereke yuko uhari 100%. Ni kenshi usanga yuko ibintu bidukikije cyangwa se ahantu dushobora kuba duherereye hatubuza amahirwe menshi cyane yo gutuma dukomezanya n'umukobwa bitewe n'uko hari ibintu byinshi byatumye mu by'ukuri tutaba muri iyo moment kandi umukobwa yifuzaga kugira ngo mu by'ukuri ube uhari. Hari distraction nyinshi cyane usanga duhura nazo aho ngaho. Urugero ushobora kuba wicaye nawe ukabona hari umuntu utambutse aho kugira ngo ufokasinge ku muntu mwari muri kuganira ukabona utangiye kurangaza amaso witegereza abo bantu batambutse iruhande rwawe mu by'ukuri ugasanga nubwo uri kuganiriza uwo ngo muri kumwe ariko ntabwo uhari 100% kuko ibitekerezo byawe ushobora kuba wirebera ibindi bintu biri gutambuka hirya no hino. Birashoboka yuko kuri telefone yawe hari za notification nyinshi cyane. Isi tugezemo muri iyi minsi wasanga ubuzima bwacu nibura 70% akenshi tuba twibereye kuri telefone. So kuba ufite ibintu biri kugenda kuri telefone yawe mu by'ukuri wicaranye n'uwo muntu ukabona yuko ntago uhari, ukabona yuko ushishikarijwe n'uko wareba ibintu biri gutambuka kuri Facebook, kuri Instagram, kuri TikTok cyangwa se ahandi hose hashoboka umuntu kwandikiye message ukabona yuko muri kuganira ariko umunota ku wundi uri kuri telefone. Iki ni kimwe mu bintu nakubwira yuko bica intege cyane umuntu uwo ari we wese ushobora kuba ari kudetinga. Iyo abona yuko muri kuganira wamuhaye umwanya ariko ntabwo hari 100%. So, icyo ugomba gukora nyine ni gushyira telefone hasi kugira ngo mu by'ukuri bigufashe cyane mu kuba wafokasinga kuri uwo muntu ukamuha umwanya 100%. Ikintu cya kabiri ahangaha umukobwa anezezwa cyane iyo abona yuko mu by'ukuri wita cyane ku bintu bitoya kandi bimuzanira umunezero. Mushobora kuba mwicara aho ngaho mwibaza muti ikintu kizanira umunezero umukobwa nuko namugurira iki kintu gihenze cyane cyangwa se nuko namutwara ahantu hahenze cyane. Ariko ibanga nababwira rikomeye cyane umukobwa afokasinga cyane utuntu dutoya cyane ushobora kuba wakora kandi akaba ari two tumuzanira umunezero. Mwereke ko umutekerezaho nubwo mutaba muri kumwe nawe. Ibi ushobora kubikora umwoherereza nk'akabaruwa cyangwa se ukamwohereza ka message ukamwereka yuko mu by'ukuri nubwo utari aho ngaho ariko urimo uramutekerezaho cyane. Iyo geste ntoya ituma mu by'ukuri habaho ikintu cya connection hagati yanyu bitewe n'uko abona yuko nubwo mutari kumwe urimo uramutekerezaho cyane. Mwoherereze se ururabo yaba ari kure yawe cyangwa se ari kuri office ari gukora shaka n'umuntu watwara urwo rurabo abimugezeho bibe ari ikintu kimutunguye atanatekerezaga yumve yuko mu by'ukuri bimunyuze cyane bimwereka yuko umutekerezaho 100%. Sibyo ukora ka surprise umugweho atabizi niba uri ku kazi nawe ari ku kazi fata break ugende umushyire nka lunch. Ibi ngibi mbabwiye mu by'ukuri kuba wamwereka utuntu dutoya cyane niho intambwe
intandaro yo kuba umuntu creatinga ikintu cya emotional connection hagati yanyu mwembi kandi nicyo kintu kiri ngombwa cyane gituma umuntu akurambaho ubuzima bwe bwose. Ikindi aha ngaha ntiwibagirwe kwiyitaho. Iyo umukobwa abona yuko mu by'ukuri uzi kwiyitaho ijana ku ijana, uri wa musore uzi kwambara neza, uzi kwiyitaho, uzi kogosha umusatsi wawe, uzi muri makeya kuba witaho ugahagarara imbere ye, uzi neza yuko mu by'ukuri arahita anyurwa ijana ku ijana. Icyo ni kimwe mu bintu nakubwira yuko kinezeza umukobwa cyane, kuko abona yuko mu by'ukuri ibyo ukora byose nuko bikuzanira umunezero, kandi ukumva yuko n'uwo munezero wawusaranganya uwo mukobwa. So menya kwiyitaho, menya kwambara neza, menya gushaka imibavu ihumura neza ituma mu by'ukuri yicara umunsi ku wundi agutekerezaho. Ikintu cya nyuma aha ngaha akenshi kigora abantu benshi ni ukuba wakomeza kudatinga uyu mukobwa mu gihe mu by'ukuri yamaze kuguha urukundo. Ni kenshi usanga yuko dusa nk'aho twirengagiza mu by'ukuri kuba turi kumwe n'uyu muntu, ugasanga yuko bya bintu twigaragazagaho mbere, uburyo twamwigaragazaho, affection twamuhaga, uburyo twashakishaga kose kugira ngo mu by'ukuri tumwegukane, ugasanga muri twebwe bitangiye kugenda bimanuka cyane. So ni byiza yuko usubiza amaso inyuma, ugashaka umwanya uhagije ukawushyira muri uwo mubano wanyu, kugira ngo mu by'ukuri wegukane uyu mukobwa, sibyo? Ikindi aha ngaha ni ukumenya yuko mu by'ukuri mu gihe ukomeje ikintu cyo kudatinga uyu mukobwa, ni kimwe mu bintu bituma romance yanyu mu by'ukuri ikura umunsi ku wundi muri iyo couple yanyu. So ni byiza yuko utabigabanya habe na gatoya. So gira date night rimwe mu cyumweru cyangwa se kabiri mu cyumweru, ni kimwe mu bintu bizagufasha cyane mu kuba abona yuko umwitaho, kumuhaye uwo mwanya, kumuzaniye yuko bya bintu ukongera ukabigarura. Ni kimwe mu bintu mu by'ukuri bizatuma anezerwa cyane mu kuba yumva yuko muri kumwe nawe gatanu kuri gatanu. Yes, so ni ibi bintu bine nari mbafitiye muri makeya byatuma umukobwa kwifuza cyangwa se akwiyegereza iyo mu by'ukuri ubona yuko ibintu byari bitangiye kugenda bisa nk'aho bicumbagira buhoro buhoro. Nizere yuko rero izi tips ziragufasha cyane. Niba zigufashije, wibuke kuma thumbs up, ikindi ukore subscribe kuri channel kugira ngo mujye mubasha kubona video nyinshi nk'izi ngizi zibafasha. Turi kumwe rero namwe, umunsi mwiza, Imana ibakomezaho muri hose. Ciao ciao, bye bye.